Gani sio kwa TV. Kama proteini ya kitu munsi rero ngurumba ko. Uyu munsi bitabiye batuko cyane. Nungi kwa suza ndetse mbaye ikaze mwese mwamaze gukanda subscribe kuri Gani Soko TV mudukurikirana buri munsi ku nkuru n'ibiganiro bitandukanye bitambuka ngaha reka mbaye ikaze mwese mwe mwamaze gukanda subscribe naho tarabikora ushaka gukanda subscribe kugira ngo tujye tubana buri munsi ku nkuru n'ibiganiro byose uyu munsi wa none tugiye kuganira kuri rumwe mu rubuto n'utubuto dutoya cyane ushobora gusanga hari abantu badusuzugura cyangwa se ugasanga abenshi batatwitaho barimwe na rimwe bakaturimbura iyo tumeze mu rugo. Uyu munsi tugiye kuganira ku kizwi nka gaperi. Gaperi ese imaze iki? Niki imariye umubiri wacu nibyo tugiye kuganiraho umenye icyo imaze ndetse na zimwe mu ndwara yagufasha guhangana na nayo. Gaperi ni utubuto tuba ari duto cyane atari nini cyane ahari naho uzasanga bazita imihuhu akaba ari utubuto duto tuba twuzuyemo intungamubiri zikomeye cyane ku mubiri wacu. Gaperi ni utubuto tugira amazina anyuranye bitewe n'akarere aho bamwe batwita imihuhu, imiperi n'andi ariko irizwi ahantu henshi nuko babyita gaperi. Mu buryo bwa gihanga ni Physalis peruviana ni utubuto turyohera turimo imbuto nyinshi imbere mbese ni kimwe n'inyanya cyangwa ibinyomoro uzasanga byose biteye kimwe bitewe na zira mbuto dusangamo imbere ziba zirimo ugasanga zifite n'igihu kijya koroha n'igihu cy'inyanya. Ahangaha rero icyo ugomba kumenya ni uko gaperi zishobora kuribwa zonyine cyangwa zikaba zashyirwa muri salade y'imbuto. Reka rero turebere hamwe icyo gaperi zimaze. Guhera none nizera yuko nta muntu uzongera kuba yazifata ngo azirandure cyangwa se azijugunye kuko gaperi buriya ni ingenzi ku buzima bwacu. Akaba rero gaperi ifite umumaro ukomeye cyane ku buzima bwacu. Ahangaha umumaro wa mbere ni uko ifite umumaro ukomeye cyane buriya ifasha mu gusohora imyanda mu mubiri wacu. Aka niko kamaro ka mbere kandi k'ingenzi ko kuzirya kuko zikungaye ku bisohora imyanda n'uburozi mu mubiri bityo kuzirya bikaba bidukingira indwara za karande na za kanseri zinyuranye. Ibirwanya ubumara mu mubiri bizwi nka carotenoide na polyphenol tubisanga ku bwinshi muri utu tubuto bikaba bizwiho kurinda kanseri. Ikindi nanone rero buriya nuko buriya urubuto rwa gaperi rufite umumaro ukomeye cyane mu guhangana no kuba umuntu afite ikibazo cyo kuba yabyimba cyangwa se kugira ikibazo cyo kubyimbirwa. Ku bantu barwara indwara zo kubyimba mu ngingo, ikibazo cya gute, uburibwe buhoraho, kuba wabyimba imitsi kimwe n'abarwara hemoroyide kurya gaperi bibagabanyiriza uburibwe no kubyimbirwa ndetse no kubyimba kw'imitsi y'amaraso bikaba bigira ingaruka mu kumikorere y'umutima zagufasha kubirwanya dore ko zinagabanya umuvuduko udasanzwe w'amaraso. Ni byiza cyane gufata gaperi kuko urumva nyine zifite umumaro ukomeye cyane ku bantu bagira ikibazo cya hypertension. Buriya rero gaperi zifite umumaro cyane mu bijyanye no gutakaza ibiro. Zibamo kalori nkeya muri grama ijana dusangamo byibuze kalori zingana na 53. Niyo mpamvu ari nziza ku bantu bifuza gutakaza ibiro kandi badatakaje izindi ntungamubiri usange urivuna cyangwa se urakora ibindi bintu runaka bigufasha gutakaza nyine ibyo biro. Ariko ahangaha rero ku bantu barya cyangwa se bafata gaperi biroroshye cyane yuko bashobora kuba batakaza ibiro. Ikindi nuko dusanga gaperi zifasha mu kurwanya iki ibizwi nka cholesterol mbi. Dusangamo kandi oleic acid na linoleic acid zikaba zose zizwiho gufasha umubiri wacu kurwanya cholesterol mbi no kuringaniza igipimo cya cholesterol mu mubiri. Urumva ko ari nziza cyane bitewe n'uwo mumaro nyine ahangaha
biba bigiye kugirira umubiri umumaro. Ikindi ni uko dusanga buriya gaperi ziragize cyane, zirakungahaye cyane. Tugende ku byitwa wita norid. Iki kinyabutabire ntigikunze kuvugwa kuko kiboneka mu byo kurya bike cyane, ariko muri gaperi kirimo. Iki kinyabutabire tunasanga kandi muri ginseng, kirinda ko utuyemangingo tw'umubiri twiyica, aribyo bizwi nka apoptosis cyangwa se automatic cell death, bityo bikarinda indwara ya kanseri. Aha nyine gaperi irafasha kugira ku buryo za cell zidashobora kuba zapfa nyine bitewe n'intungamubiri iyi gaperi ikungayeho. Ku kijyanye na diabete, gaperi buriya ni nziza cyane. Bimwe mu biri muri utu tubuto bigabanya uburyo umubiri ushwanyaguza ibinyasukari, bisobanuye ko mu mubiri n'amaraso hatemberamo isukari nkeya. Ibi bigatuma igipimo cya insuline kiba cyiza. Akenshi kugira isukari nyinshi mu maraso bikurikirwa no kurwara diabete, bityo rero kurya gaperi byagufasha kwirinda no guhangana na diabete yo mu bwoko bwa kabiri, imwe izwi nka diabete type 2. Ku bafite ikibazo cy'impyiko n'umwijima, aha ngaha rero gaperi ni nziza cyane. Muri white norid ziboneka muri utu tubuto harimo ituma umwijima utangirika, ikanawurinda kugira ibimeze nk'inkovu. Si ibyo gusa kuko zongerera ingufu umubiri mu gusohora imyunyu n'uburozi binyuze mu nkari. Ibi bituma impyiko zikora neza. Ku bijyanye n'amaso rero, gaperi buriya ni umuti ukomeye kubera ko harimo ikizwi nka carotenoide, bituma ziba nziza ku maso yacu, aho ziyarinda indwara zimwe na zimwe no kuba yasaza ntarebe neza uko ugenda werekeza mu myaka y'izabukuru. Ikindi ni uko buriya gaperi buriya zifasha mu bijyanye n'ubudahangarwa. Kuba harimo vitamine C bituma utu tubuto ari ingenzi mu kongerera ingufu ubudahangarwa bw'umubiri wacu. Vitamine C niyo ituma umubiri ukora insoro zera ku bwinshi, bityo bikongera ubudahangarwa. Kandi iyi vitamini ni ingenzi mu ikorwa rya collagen, ikaba igira akamaro mu gusana ahangiritse mu mubiri. Ariko aha ngaha nanone hari ikindi batubwira yuko buriya gaperi mbisi ni uburozi, bityo ntibyemewe kuzirya zidahiye. Ni byiza cyane kuzirya ari uko zihiye. Ndabashimiye mwese twabanye muri iyi nkuru, mukomeze kugira ibihe byiza. Ngiritwa ni Mwungu David. Soko TV. Kama proteine ya kifi umunsi rero. Uyu munsi tutabiye batuko cyane.